Ntambwiye mwa. Hari amajama. Ese man, wageze mu kavumo ryari? Man, ngiye mba naharaye. Esha, byihorere man, ngewe imikasi iraba ari full, man. Ese ko nta rugo ngira, man? Nta rugo ugira, uzi amadage muye nayo, man. Hari niyo mpamvu mba nirariye mu buvumo. Sha, byihorere man, ngeze hariya hirya ibijama, man, birasimbukanye, nari nitereye borone birayinesheje. Ni ngombwa ko gusimbukana, ubundi izi saha tuba twatezanye kujya hano ryari? Man, nawe ese man, we wabona boro, man, ukahitaho? Nimba nawe wabaye nyahwirasa sha. Byihore, njye se ntabwo bayinesheje, man? Njyewe no kubona nibura aho nyirasa impamvu ya Mungu. Byihore, njye nanjye nari nyisizeho umutwe. Kuyisiga muri ko byari Ahubwo- ngombwa. Yewe, ese biriya bintu bigenze ute, man? Batwishe waruntu. Ese uramujama, man, nibyo bikoze? Ariko wewe uwo ari we nta n'umutima afite. Umutima se yawukurahe, man, nta na roho afite? Mbega umuswera ndagaswe! Yewe ga data we, cyangwa Umva. Cyangwa, man, ntawe ubwoba bwawe buzabukora, ni ya magenge amaze kuwusimbukana, man, ndi gutera boro. Uzi ko byashoboka? Se yaba ari polisi? Polisi se? Polisi zisa ko ntabwo yaza ahangaha, iba iri mu kazi. Gusa yaba ishaka kudusubiza, man, hanze. Nari nifite inyota yo kwinywera agafeza, man. Man, aka ni agafege, man, byihorere sha. Jye nari maze n'igihe natakabona, man. Ahubwo, man, vuga vuba, man, bataza tubona batuguye hejuru. Man, badusubiza, man, kuzagaruka mu gihugu, man, byazaba intambara. Ariko, man, kamubaza. Eh? Hari akajobe nabonye hariya hirya. Eh. Ariko karimo cash itubutse. Ntabwo ari indyankurye se? Wapi, man, ntabwo ari nk'abo kugenda akaguca umutwe. Man. Tugakoresha ubwenge nyine bwa gikoboyi. Noneho kubera turaba turi babiri noneho, man. Eh. Ibintu leta bijya Gakubita nicyo nkwemerera, man. Ahubwo turagatera ryari? Byari se baraba Tugapanga byavuga. nk'igihe wenda haba hataraba igihe, tugapanga nk'igihe cyiza, iboro tugahita tuyirasa, man. Uzi Eh. mu masaa 9 bikunda guhomora ngo bigiye gusimuka, noneho natwe tuhagenda tugiye kubihomoza. Eh. Tuhita tukarasa tuvunira mu mavi. Bwangu. Byabaye. Dushaka tuvuna n'amazosi Pe. Amavi dukonyagura. Uretse ko njyewe roho ndayitwara mu mupira. Njyewe nayo ni umutima ubwo ndacyura. Kabaye. Impyiko.